muri ibi bihe murimo mwitegura ubukwe ninde utesha undi umutwe cyane ninde ukunda guhamagara undi kuri telefone umwanya muremure ninde wikundira ibiryo kurusha undi we sang that. Now we sang a mama. Wow, Kirki. Go to quite your maturans in Hunda Candy Nemera. Eh, Mabre pianist, you know Munguange. Eh, Candu, who knew your way, Kigari. Eh, who be pinga a menage. Okay. Alakoze cyane rero Kirki muramuzi benshi abyina igisirimba igisirimba rema naje kureba ukuntu yabyina igisirimba irangije iti mushumbusha cyangwa iti muhemba ese buriya yagukoreye iki Diane umusobanura mu yahe magambo Diane indirimbo nimba ari yatupomisize ngo nicuzuzo cy'ubuzima na rero ni ubundi se n'urubavu rwanje ariko ndeza hari utuntu tujya tureba bagahita bashyira ka emoji kameze gutya dia kiri kiyo musobanura gute we yavuze ngo uri icyuzuzo cy'ubuzima bwe ngo uri n'akabavu ngazamura mikoro turashaka kukumva twumve umusobanura gute wowe zamura mikoro twumve abantu bose kuri televiziyo bategereje kumva urumva uko umusobanura reba bari ukuntu bameze musobanura ko ari umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye inshwi mama musobanura ko ari umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye mwakoze cyane Kirki turimo turasoza umwaka wa 2023 umwaka wagenze gute mwaka wagenze neza noneho mwaka urangiye impaye umudamu ni ikintu gikomeye ariko uyu mwaka narungutse kumenya Imana cyane umva rero none nkoreye n'agashya irangiye inshingiye ngiye ndishimye cyane wa urakoze cyane cya cyanditswe ndumva ari Alpha Rwirangira yaririmbye mu ndirimbo yavuga ngo ubonye umugore ababonye ikintu cy'agaciro yego twanezerewe kubakira tugiye mu mwanya gusirimbira Imana rero mugiye kudutaramira icyo ni kimwe ikindi ariko ari abantu bambaje ngo bakirwe ingubwa bwa buri ryari ngo uzatwibutse tutazibagirwa ubwo nabyo muraza kubitubwira murakoze wenda ibyatuzanye ni nico nkuko nabwiye wabikosoye twaje gusirimba twaje gutaramira Imana yego rero igisirimba ni part yo gutaramira Imana hamo byinshi hamo mu masengesho habamo kubuhamya habamo kubwiriza ariko cyane cyane twebwe turabwiriza Diane azi kuririmba na Prince turata tumwakira abafatikanye bari abasore bane nazanye niba dutambira Imana yego ariko cya mbere ni ukubatumira mu bukwe bwacu turashima Imana tuzanzwe ari afiyanse nyine oke bitarakomera ariko nanone bihari yego ariko kugeza ubu ngubu waragumye dukurikirana byose byararangiye habura ibyumweru bibiri kugira ngo ubukwe bwacu bube uzabera Foursquare ni Bishop uzadushingira saa 8 n'igice dote zabera Kigali Palace biregeranye yego ni 12 Kigali Palace ndahabona hariya kuko hari umunsi w'umuganda bizatangira saa 5 saa 8 n'igice tujye muri Foursquare saa 10 zitangire uzocerewa cyangwa uzotinda mu mama nuko bwa buzaba ari konsera ari igisirimba gusa abantu bazaba ari benshi urabizi nawe yego amatimu yose y'Kigali azoza abahanzi hafi ya bose ndibaza yuko azaba hatoza nanjye nzaza nawe uzoza nanjye nzaza turabatumiye n'amafaranga menshi aracakira ahubwo nicyo kintu ngiye gukurikizaho rero abantu baragukunda kandi barashaka gushyigikira umukozi w'Imana reka semere kuri nge ko ngiye mba numva ndi mucaka nk'ibindi byinshi nzaguha ahera kuri wowe uyu munsi uyu munsi ndahera kuri ngewe ongera twibutse ubukwe harya ngo ni ku itariki zingahe
tariki 13/12 zasoza umwaka neza sha imana atakitagize imana barasenze buri okay tubwire nimero ahubwo abantu bashaka urumva ngembe dushaka kunto dushyize intwererano yacu umuntu atana yarya kandi nyine kiracungira ko amuyajya cyangwa kayagura inyama z'ubusano ngira ngo uyu mu mwanya dutaramira imana namaze kubikora nimero ni iyi 0785 0785 aho numukunda kiriki namwe mu mutwerere azakora ubukwe neza atambuka kandi nibesha bazabanyandikira ndabaze yego aho hanze hagisiwe kirikira mwanze hose 0785 1994 3577 0785 1994 reka nanjye nyibasubiremo umpereze telefone yawe abantu bajye kugutwerera nka batatu ndabasabira umugisha ndaza kuyibona baze kwima abantu nka batatu bagiye gutwerera kiriki urumva nidusoza gusirimba ndaza kubasoma rwose mbasabire umugisha 0785 1993 57 kubera ko uri inshuti yanjye rwose abantu bagutwerere pe ndagusabiye ngo utwere kandi iyo umuntu agiye gukora ubukwe abakeneye amafaranga n'amasengesho kandi byose akeneye cyane kuri njye muzobutahe bari mu Rwanda siritu wenda cyane munabisengere cyane urumva ntimuza amaxida aba ibiki ni byinshi baba bategamira ariko itangazo ni iri uri gutega wese azikoza ubusa tanda kibeka izuba mba itangaje uwiteka ari muhanzi rwanjye umubisha yaba nde ushaka wese ndashaka atega imitego igihugu buzoba urakoze cyane ya nimero nyikwibutse ubundi mu mwanya utwerera kiriki rwose 0785 1993 57 kiriki tujye gukina aka game gato ibindi duhimbaza imana rero mablaba ye yumva ko piano imeze muhindukire murebe inyuma rero ngiye ubwo se ntabwo uri murebe inyuma kuri ruhande kiriki ngiye kujya mbaza ikibazo rero ariko se ubu ntago oya kubera ko wakwiba Diane wajya umukopere we reba aho ngaho Diane nareba ahangaha ntihagire urebe nzajya mbaza ikibazo niwumva ari wowe wabikoze uzajya uzamura urwo rupapuro rw'umweru rwanditseho ngewe niwumva atari wowe uzajya uhita uzamura mikoro ariko uza mu rupapuro rw'umweru bivuze ko ari we nyine yego muriteguye cyane Diane umutima uri gukubita gutya biboneye mu gatuza okay ngaho turiteguye ninde ukunda gusetsa undi cyane uwazamuye agapapuro k'umweru ubwo niwe okay ninde ukunda kurakaza undi cyane kiriki kurimo kutwiba ngiye kugisa ibihano wayo Diane ninde ukunda kurakaza undi cyane kiriki ko nta kintu uzamura niba atarora azamura mikoro okay twagiye ninde ukunda kwibutsa undi gusoma bibiliya twese ntago byemewe kuvuga kuko uyivuze uba wakopeje ninde ukunda gusirimba kurusha undi muri bibiliya murimo mwitegura ubukwe ninde utesha undi umutwe cyane ninde ukunda guhamagara undi kuri telefone umwanya muremure ninde wikundira ibiryo kurusha undi ninde ukunda undi kurusha undi ikibazo cya nyuma ari nacyo tugiye gusorezaho rero ufite ikibazo nkibaze mwumva ni mu bana ari inde uzarushaho gukunda undi cyane okay mwakoze cyane imana ibahe umugisha yari game twarimo dukina ubwo ibisubizo nimuze kumbaza ibisubizo ntumbaze ngo yasubije iki nabibasubije iki video muzayirebe ikiganiro gisubiye cyangwa yagiye kuri YouTube kiriki rero tugiye gutaramira imana harimo no kuza gusirimba ari ibintu hamwe ngo mu gisirimba rero
uri munsobanura amateka y'igisirimba n'uburyo igisirimba bigenda niki kintu kimwe abantu batazi kugisirimba arano rajya kubona ni umubyina ngo ariko sibura ngo birabintu abyina ubundi ngo burango aruze neza ngo afite ubwenge eh abo ni bandi ubundi nta abantu hanze baza kwibasa naha ku mihanda naho ku mihanda nyine okay tugiye gutaramira imana cyambere ndabanje kukwakira mu byukuri ari giye umuntu akora ikintu ntamenye umusozo ahagazeho cyambere wowe ndagushima imana ko kino kiganiro cabayeho kandi ubikora neza imana igumugisha umunyamakuru w'ibyishimo uri umuntu mwiza nubwo ari kino kiganiro ariko uzakomeza gutyo amen ikindi mbere ko dutarama ndagira ngo wowe namubwiye ku mpamvu ituma dusirimbira imana icyo abantu benshi bibasa impamvu dusirimbira imana nacyo kintu cyonye kizakorerwa mu ijuru guhimbaza imana igisirimba kiri muri okay hari indirimbo zo guhimbaza imana za seben n'ibiki nabyo no guhimbaza imana igisirimba rero ni injyana cyane cyane mu bwoko bw'abanyamurenge yahishuwe wenda nuko serende tutazanye serende ari mwivuga gutumwa muri Uganda ariko yambwiye ku cyumweru azaza turimo turategura ikiganiro dufitanye gahunda na mze serende eh hawe nungu nari nabwiye na apote sosenza muza nawe ndatuzane donc nibo babishuye serende ari mu bantu ba mbere ariko mwandi magambo uko byatangiye ngo bari bari mu gitaramo none umwuka wera abafata bakaza basimbuka bajya hejuru basimbuka niko yansobanura serende none nyuma babona bamwuka bafata bakajya basimbuka bajya hejuru hejuru niho rero ngo nimba ari abashi nimba ari abafurero niyo harabanuzaga ingoma bireya by'ingoma nibyo nare ingoma bayikomoka kaza bavuze imikungo bavuga ngo haleluya amen haleluya amen aho kigenda cyevoriwa gutyo kigenda kizamuka rero nicyo gihe synthesizer yaje ivuye mu mahanga ubwo rero harimo ababita ba imabusi ba mima mima nimano wacuze diriti mvuga ngo imigeri yejejwe rero imigeri yejejwe nta wazuje ke imigeri yejejwe ya yinduza ko bitasha no akorenga imigeri yejejwe hacuze menshi ubuta ka musore mbangutse yaje nyuma habanje abita musore haza sinde nundi nyuma yaho na kibongi yo muri hiringura muzi yego bacuranga igihe kintu cyo gye bacuranga ati mu bitama amavubi arimo ndamayize pastor Kado no bitakaregeya nabajire nabandi ntiwabavuga nabametre benshi bamukeha nyuma yaho amavuba yagenda havamo crocrete abandi azoma bitamucuranya na bajire ngo asigare pastor Nyamata bagenda bose gutyo bose none ngewe rero nabagi butari yego yewe nakuriye mu nzu y'abasimbura ngo ndavuye nta byanavuyemo okay namenye Yesu umwami n'umukiza ubundi gospel ubutumwa bwiza n'imbaraga z'eshuza yose gukira icyo gihe nubwo naye narakire Yesu umwami n'umukiza iyo uri umwana uri umwana ntubuze ibyo ukora ariko ngakunda gusenga hari groupe bitaga ngo San Frontier yagiye gusenga bitakwa mu mavuvu tukajyana none icyo gihe rero nta n'abacuranzi bahabaga habaga za diskete icyo gihe rero hari umucuranzi bitaga mbangutse era trans bisimba byinshi cyane na babia na nuwo kibongi nabandi benshi tugasirimba ariko ari tepene nabagamo turasirimba turasirimba donc isirimba ntago gupfa gusirimba hari ikindi gutera gusirimba abarundi baravuga ngo guheza kirwa nimba bavuzaye umwana w'umuhungu waramusengiye ibyo ni ibintu ariko impamvu nyamukuri dutera gusirimba nuko Yesu aduhaga kiza kubu Amen urakoze cyane umuntu dukurikiye rero hari impamvu igutera gusirimba ni gihe nibyo imana yakoze ni neza y'Imana wibutse nibindi byinshi cyane tugiye rero gusirimba gisirimba nanye nigeze kugana n'abayumbe nigeze gukora rimwe ikigano ngane no kuyomenye cyaturutse hehe bamenya ko cyaturutse nyine murenge kindi ariko numvise ko gisirimba imana yagikoresheje hari abanzi bajya batera ubwoko bw'abanyamurenge bakaririmba ugasaba imana irahubwiye ngo mubyine gisirimba abanzi bagatatana gutyo kubera gisirimba ego n'amapepu yabateye cyangwa amadayimoni umwana amadayimoni yamutera bakamushyira agati bakamusengera agakira ibyo nimwe mu bitangaza imana yakoresheje gisirimba ubwo mukomeze rero mukurikira aho rero ni kijyana no gusenga ni ibintu bijyana gutakora ama etage gusengera abagwa amapepu wabivuze reka dutangire dusenga reka nsabe prince atambuke
yego ni turangiza ukuntu bimeze sinzi ukuntu teringana wenda mwadufasha kuko baraza turaza gusirimba ariko ari muri studio nyine turaza gusirimbira angaha wowe ni muzi turegerana muzi twese ngaho banzusenge mu gihe barimo baza banzusenge mu izina rya Yesu mana turagusabye ubaneye natwe muri kino kiganiro ni benshi badukurikiye ekubwiza bwa buganza waravuze ngo musabe muzahabwa mukomange muzakingurirwa ntabari twebwe ahubwo izina rya rihabwa icubahiro ni benshi bakorera kumenyekana ni benshi bakora amazina yabo ariko rekubwiza bwa buganza hano waravuze ngo ese ninde wabasha kurega intamaza ninde wabasha ninde rero turakwegereje angamana kuwara dukunza urukundo tukatuna imbere yawe niyo mpamvu tuje kukuramya ni byinshi wadukore mu buzima bwacu ku giti canje ni byinshi shima uyu munyamakuru ni byinshi shima aimable ni byinshi shima rero tukwetse buri munsi tukurikiranye umugenda agendemo amenye impamvu ataramye amenye impamvu turi hano kugira ngo icubero cyake gumo kiganze twavuga byinshi ariko ubwiza bw'Imana buganza ahantu kandi bashe guhembura imitima y'abenshi za Yesu Kristo amen amen urakoze cyane bakurikije mwese turabasuhuje rero kandi turabifuriza kuza kuryoherwa n'igisirimba muri umushima Imana kubyo yakoze mutwandikire rero niba nawe ukunda igisirimba nimero niyo ngiri kuri WhatsApp 0788 71 45 amazeru 2 ikindi ariko mwibuke no gutwerera umukozi Imana Kiriki ndetse na Diane bafite ubukwe ku itariki 30 umwanya ni uwanyu rero Now go on.
cyane arabizi nawe yoweze yantwererano yampaye no matariki niko yambwiye none urarimbiye tugiye kurimba umukunga guzo twara umwanya munini narimbe nawe akaka muri aka ndirimbo muza kundirimbira nawe mubwivuga ngo ni Messi kiyala ni Messi kiya Messi aka ne ugayimesha nikulilie wewe Unisikie mensia kanami mensia yandirimbo ivuga gute boze giswashije nakulili ngo ndagutakiye iravuga ngo ndagutakiye mensia
ubane nanje je barakansubane ni ntuza ko nanje naho ngaho gusa ndakuririye mama ndakuririye mana abantu bose no mwaka baririye imana barangiza amahoro kandi bazatangira mwaka amahoro none rebyo wateguye turime niyo ngiyo twike mu kunga prince imana gumugisha ineza yawe narayibonye waserute ngukeneye nagutakiye mbabaye uranyumva uranabara nagutakiye mbabaye uranyumva uranabara ineza yawe jewe narayibonye waserutse ngukeneye nagutakiye mbabaye uranyumva mana we uranabara nagutakiye njewe mbabaye uranyumva mana we uranabara nagutakiye mbabaye mbabaye uranyumva uranabara nagutakiye nagutakiye mbabaye uranabara uranabara nagutakiye mama uranyumva uranyumva nukuri nagutakiye nagutakiye mama uranyumva uranabara nagutakiye data nagutakiye mama uranyumva nukuri mwami naratetse nagutakiye mbabaye uranyumva Amen. Hallelujah! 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 Sinzi teshwa umunezero umuzo yawe sinzafusha ubusibiye byo kubana nawe
oya jewe sinzatuza binamba sinzite shumunezero munzu yawe sinzapfusha ubusibiye zo kubana nawe oya jewe sinzatuza binamba oya jewe sinzatuza binamba oya jewe Mumunezero we, zakomeza ngenere Mumunezero we, kani nani kiriwa Kiza nandu kanyana we, kani nani kiriwa Kiza nandu kanyana we, zakomeza ngenere Mumunezero we, zakomeza ngenere Mumunezero we, kani nani kiriwa Kiza nandu kanyana we, kani nani kiriwa Kiza nandu kanyana we Nacho naburiye mu mahema yawe Nacho naburiye mu nzu yawe Nacho naburiye mu mahema yawe Nacho naburiye mu nzu yawe Nacho naburiye mu mahema yawe Amen. Yo, gicho vuga. Yavuze cyane Imana ugwe umugisha. Round ya mbere. Abantu muri murugo namwe mwaryohewe. Round ya mbere yarangiye. Ubagezweho kiriki na Diane rera niwe wagiye kudusirimbira. Oya. Aba dutandukana. Buri muntu azavamo uwe. Abavandimwe hano kubera gusirimba ni hatoya cyane urumva. Oya, nta kibazo. Ibigano tuzaba tubihagarika. Biranje. Bona sifiwe. Tutamena podium akabangwa abantu barasirimbye muri studio ya podium. Abavandimwe bagiye kujya hariya. Imana y'umugisha pa. Reko twibwire witwa nde? Nitwa Ami Prince. Ami Prince. Imana igumugisha umuvandimwe nawe atwibwire uyo musabira umugisha. Nitwa Ndeshime Jackson. Jackson Imana igumugisha. Nitwa David Bonner. David Bonner. Nawe Imana igumugisha. No no. Reka ngufashe. Abangaba bo. Prince no tereko turayibona ku meze. Turahana umwanya. Hawe naje ndicara. Oya oya oya. Baje baje. Uko nguko ya. Okay. Pa, Imani baho umugisha rata mwakoze cyane pa. Imani baho umugisha urumva. Yego, kiriki na Diane rero. President atatendirimbo. Prince. Eh. Uko ndirimbo ntitwanezerewe. Uko tujye gusirimba sege minota 10 tujye gusirimba. Uko turayimeramo. Ntabwo ntidwera kwise na gusobanura gute. Twabiwe ntitwasenze ntitwanaririmbye. Oye ntacyo za we. Eh, Prince nta kibazo uko age hirya urumva. Age aririmba yego. Nta kibazo Emable ngahoro tugende abantu badukurikiye mu rugo mukunda igisirimba namwe muryoherwe cyane rwose kiriki egerana na Diane rero ubutugiye gusirimba hari umuntu ambwiye ngo urugo rusirimba urumva ngo rubone umugisha yabonye couple yanyu ngo barambwira couple ngo ifite umugisha ngaho twagiye rero ijambo rye riyarema jambo ry'Imana riyarema Ijambo rye rirarema Ay ijambo ry'Imana rirarema Nago nagarumu nungwirese Ibuze irabikora Oh rurema niryo zina Ijambo ijambo rye rirarema Ijambo ry'Imana ry'Imana rirarema Nagiko nagikome imbereye Yahawe izina risumba Nagiko nagikome imbereye Yahawe Narisumba Yashi, Yashi square Juriteka Imaniri Nakwera kwayo Oh, rurema Nikyo zina
ijambo rye jambo we bana we bana we bana we jambo ry'Imana Imana rira kugeza kugeza imbi zibayuruye nasarore nasarore kuku kugeza imbi kugeza imbi nasarore nasarore we Itsuti se, zirarema Domu vihe, vili jamafa Oho rurema, ikonzina je Ijambolje, zirarema
mamonge ndavzina nk'umuntu umwe sheri wanje azundi umwe n'undi umwe twamaturangiza kintangirire bofu wanje ndamwakiriye ni uramubonye niwe wa mbere kuguruka birabaye Why are you strong? Zana telefone cyangwa ngira abantu babiri urumva bamaze kugutwerera ubundi mbashimire ubundi tubashimire dusoze rwose telefone yari yakuzimanye okay niba yari yazimye nta kibazo urumva abantu barakomeza kugutwerera ku kiganiro abantu barimo basirimba baraza kuza kugutwerera reka rero dushimire Kiriki ndetse na Diane turabifurize rero turabifurize iki Sylvie Yego. Ubuzima amahoro hamwe n'amahirwe. Wow, turabifuriza no kuzasoza umwaka neza turafuza no kuzagira urugo rwiza rero namwe mwese twabanye tubashimire cyane haba ari abatumirwa bari ku mwenda Kiriki haba abantu bakora nkanjye batari baziheruze. Yego, nawe nakona gari muri musirimba dusabira umugisha kandi na Aimable wacuranze kino gisirimba Imana imuhe umugisha. Oh, na Sonia wanyuza ha nawe gusabiye umugisha. Imana imuhe umugisha. Yego, wamubonye Evrine kuri kamera. Na Evrine kabisa. Ari kwa kamera nk'umuntu wabihamagariwe. Cyane. Nyamugira ngo kunyari ma kamera aho riri umuyuzuzwa kabisa. Imana imuhe umugisha ryo umuvandimwe izina ngo ryo aba kamera mani ngo bagira amazina. Izina ryo ngo ryo gukamera ngo yitwa Gigi. Sha Gigi Imani umugisha. Nawe Imani umucyarayo cy'ikiganiro ndetse na Bishop Eme mwese Imani y'amahoro bagire neza na Christian abakenga tuzasubira ubutaha. Shalom.